Josh ishimwe umuhanzi ugezweho mu ndirimbo zo guhimbaza no kuramya Imana. Josh ishimwe ikazi mu makuru ya Radio Rwanda. Murakoze cyane, ni umunezero udasanzwe kuba hano. Mani ba umugisha. Nimeze neza. Ndashimira intare y'abaririmba rwa izi ntwari cyane. Basubiza bate? Yego yego. Ni guma guma guma. Ngayengo. Ubundi wakiriye agakiza ryarize? Navuga ngo nakuze nkijijwe kubera ababyeyi, ariko kwakira agakizwa agakiza personally nakakira mu mwaka w'2012. Hashize imyaka cumi n'umwe. Nicyo gihe nafashe umwanzuro w'uko noneho ngiye kumwiyegurira nk'umwami n'umukiza w'ubuzima bwanjye. Josh ishimwe ninde? Niyo mazina yawe nyayo neza? Yego, nitwa Joshua ishimwe, nkaba ndi umusore kiri umujene uri hagati y'imyaka 20 na 25. Nkaba mvuka mu muryango ndi umwana umwe, nkaba mbana na mama, nkaba mfite n'umuryango of course mugari w'abanyarwanda n'abanyarwanda kazi n'abandi batandukanye. Yego. Josh, abantu barakuzi cyane mu ndirimbo zo guhimbaza no kuramya Imana, ariko hari igihe abantu bibacanga bakavuga ati Josh ko ari indirimbo za Kiliziya Gatolika, Josh ari indirimbo z'abarokore, Josh bose Josh yasengeraga mu bisanzwe. Mpamvu ndirimbo izo zose izo ndirimbo z'ubwoko bwose nuko ntago ndi umunyedini nkorera Imana mu buryo bwagutse, ariko aho mbarizwa ni mu itorero ry'abarokore, ni naho mu rugo nakuze basengera muri ADPR. Ariko njyewe murimo w'Imana nahisemo kuwaguka kubera ko nabanye na nyogokuru byara papa we n'uwo mukatolike akanyigisha izi ndirimbo n'ibigo nagiye nigaho nk'ikibeho Marie Merci niyo nize kutaka butagatifu hariya n'izi ndirimbo gusa turirimba nta zindi. Hanyuma ngira n'amahirwe yo kubana n'abadivantiste b'inshuti zanjye n'abandi. Izi ndirimbo rero narazikunze ku rwego numva ko ntari kubyihererana kubera aho mbarizwa, kandi umurimo wanjye numva ugomba kwaguka ugakora ku bantu bose. Niyo mpamvu muri konseri pasiteri na padiri bari bicaranye kandi bikaba ibintu byiza. Yego. None impano yo kuririmba ni ibintu byakujemo ryari? Mu by'ukuri ni ibintu byanjemo ndi umwana, ntabwo navuga ngo byanjemo ryari. Nakuze mbona ndirimba, gusa abantu bemera ko Imana ivuga. Imana yari yarabiganirijeho mama akintwite ko nzaba umuririmbyi, ariko nawe ntiyari abizi ngo bizagenda bite, ntiyari azi niwe azabyara uwo ari we. Ariko Imana buryo ivuze irasohoza, kuko mu muryango wanjye nta muntu ufite uririmba, nta n'uwigeze wenda ngo mvuge ngo ndabiye gusibye njye. Ntawe mfite mbikomoraho, nta n'uwo nabibonyeho ngo basekuruza oya, ni njyewe kabisa. Kuki ukunda gusubiramo indirimbo noneho ziba zarakozwe? Navuga ngo ni umuhamagaro wanje munyeka ko ari Imana yabishimye ko mbanze nkakora izi ndirimbo zisa nk'izakunzwe. Ariko niba ujye uzumva neza iza kera zari zifite production isa nkaho ari ya kera cyane, ku buryo utumvaga uburemere cyangwa uburyohe bw'indirimbo. Mpitamo rero ko nabikora muri buno buryo kugira ngo abantu bazarusheho kuryoherwa, kongera kuzumva ni nko kuzumva bundi bushya, kuko abenshi barazi inyandiko bakavuga ngo noneho
mbaye nakumva bwa buryo hebwa yandirimbo. Yeah. So urumva ko ni numuhamagara ariko ndi kubategura album yanjye iri muri studio nayo yanjye ndirimbo zanjye nzagenda nshira hanze uko Imana izagenda icyose. Ongera zamureho? Yego. Inkingi negamiye amizero yabiyebye rukundo rutagereranwa umbera umutabazi unera ubutwari rukundo rutagereranwa umbera umutamenwa soni nawakwiringira imana gumuye mukire nawayikoreye ngwa korwe n'isoni nacyo utamoreye ngo ngire kandi nzi ibibi byari kumitana reka nanjye ngenguhi mbaza ari kongera ku mutima Josh. Yeah. Ayo bona afashijwe cyane n'abadukurikiye ndabona bakomeje kwandika babitubwira ziri kubagira ku mutima. Undi Josh gusubiramo izi ndirimbo hari uburenganzira ubisabira? Ya abenshi mbo harimo abatariho cyangwa kumwe indirimbo ziba zaranditswe zitazwi na banyirazo nk'izo mu gitabo cy'abarukore n'izindi. Ariko izo nzi banyirazo abenshi ni inshuti zanjye. Ba ma support barambira ngahubwo se ko hari nindi twifuzaga gukora ko bamaze gukura bo imyaka yawe yari nkari nk'abapadiri rwose bafite inshingano nyinshi nabandi nyine ubona ko bari focused ku bindi bintu kubera imyaka n'igihe ubwo rero ni byiza kubona umujene ufite ubwo bushake bwo kuba noneho yakora mu buryo bwiza buri moderne ariko traditionnel ufite indirimbo zawe bagite wiyandikiza ari zabandi yego nizo nababwiraga ndi gutegura muri album yanjye nzagenda ntanga uko Imana izanshoza. Josh ni bande ujya wifuza gukorana nawe indirimbo? Bo ni benshi ariko ndacyabisengera ni ibintu ntapfa guhubukira kubera ko njye nyoborwa n'Imana nzababwira vuba. Nero ni iki kigukomeza cyane muri uyu muziki by'umwihariko wo kuramya no guhimbaza Imana ukavuga uti agakiza kanjye karaho ngaho ibitekerezo byanjye biraho ngaho? Ikintu kinkomeza cyambere nuko Imana iyo yamagaye umuntu ibiri nayo ni nayo imikomeza like Imana iyo yaguhamagaye iragukomeza. Mfite n'ibihamya byinshi cyane nicyo kintu ngenderaho kandi numva kinankomeza muri buno buzima bwa buri munsi. Gituma ntacika intege, gituma numva umuhamagaro mfite ugomba kugeraho kubera ko si njye wihamagaye. Kuko nabikubwiye ibintu mama yabwiwe umwana ari mu nda atazi ko azanavuka byanga byakunda iyo Mana ifite umugambi kuri uwo muntu. Icyo kintu kinkomeza ni Imana yonyine. Bimaze guhindura iki mu buzima bwawe? Ubuzima burahinduka of course. Bugira agaciro, bugira intumbero, bugira navuga ngo bubona direction. Iyo umaze kwisobanukirwa ariko ko hari n'ababikora batarisobanukirwa ariko iyo ugize amahirwe ugasobanukirwa umuhamagaro ukamenya icyo wahamagariwe ukajya no mu murongo wacyo utubona umurongo wawe ntago buhuzagurika. Yego Josh urateganya kuba wasubiramo indirimbo zitari izo kuwimbaza no kurema Imana? Of course. Zijyanye na positive message. Urugero mama. Ariyo nari ngiye kubazanira ariko nagize akabazo cyo kitasohotse y'umwana. Yo kuvuga abana like abana nyine abana akamaro k'abana mu buzima abana ni umugisha. Ijambo ry'Imana rivuga ngo umuntu ariko abana bato bansange. Kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo. Ariko wazamuraho? Zamuraho. Nageze kigapfundiki. Oya zamuraho gato cyane kuko ngo rivuga ngo
weza murakuri y'abantu nabyo twumve gato ivuga ngo ansekeye ndamuterura ndamudabagiza umwana mwana we naramubonye ndamutangarira yarandebye ndamwunamira ansekeye ndamudabagiza nasanze umwana umwami ufite umutima wera umvise nk'ako ntago ari indirimbo ihimbaza Imana nk'uko nzikora ziriya ariko ni indirimbo iba ifite ubutumwa buri positive utagize icyo butwaye n'iki ari benshi bagukunda bagukurikiye n'iki wababwira nuko kumenya Imana ari bwo bwenge kandi kuva mu byandiko kujijuka niryo jambo nababwira kandi mbashimira ko ari abantu bafite urukundo kurwo banyeretse ngiyewe n'abantu bari so supportive n'abantu beza turabakunda cyane kandi Imana ibahe umugisha mwinshi. Uratenye kuzashyira album yawe hanze ryari? Igihe cyose izarangirira nzayi launchinga nkuko narunchinze iyo mperutse gukora muri Kigali ku itariki 28. Yego, Josh urakoze cyane kandi ukomeze ugira amahirwe masa. Murakoze namwe Imana ibahe umugisha.